Ndabashimira ko muneze amatwi. Ubushize twarabatsinze muvuga ko twabibye, mwirukanka kuri Ngabo y'Isonga, umanzi wari kumubaha mwari guhita mumwica. Mumbese. N'ubu ngubu turabibye? Igisubizo ni oya. Umukino wasivuwe na Ngabo y'Isonga se? Igisubizo ni oya. Ngaho nimwongere muteragura amabuye mutahe, kandi n'undi munsi nimujya muza gukina mu Bugesera mujye muza mwariye. Nimujya muza mu Bugesera mutariye, muzajya mutaha mu biteme imyuna. Ayo niyo magambo y'abafana ba Bugesera babwiye Rayon Sport nyuma yo kubitsibura ibitego 2-1. Bati n'ubundi mwavuze ko twabibye, none namwe mwari mutangiye mutwiba. Babahaye penalite itariyo murayitsinda, ariko twabakutse icya kabiri mutaha mutumva mutabona. Abafana ba Rayon Sport bati 11 b'abazungu byarabananiye, 11 b'imvange nabo birabananiye, none twumvisha amakuru ngo mwatangiye gusinyisha abahanzi, ngo noneho mwasinyishije uwitwa Gitoko. Turashize. Gitoko w'Umurundi. Ngo nimushaka musinyishe na Bruce Melody cyangwa na Debeni, ngo n'ubundi ikipe muzayifanirwa. Ngo niba tujanye tugatsindwa na Bugesera, ngo ubwo Super Coupe ntituzongera tukarya bitatu. Nibwo bwoba bafite. Abafana ba Peri bati n'ubundi Gasenyi, Migati FC, Nzovu FC, Kanyenyeri FC irongeye iraguye. Bati twe nubwo twagwa tugatunganya, ariko bo baguye hasi. Umva kagakuru. Umwana yabonye sogokuru ari kwihagarika, abonye ubugabo bwe araseka cyane. Sogokuru wamubonye ari guseka atusetse iki? Umwana ati sogokuru mbonye ubugabo bwawe. Sogokuru waraseka cyane ati niko sha, ati nibe nawe urabubonye, ati ubu bugabo bwanjye njye mperuka kububona nyuma y'imyaka 10 nkiri umusore ntarazanye. Umwana ageze mu rugo abwira se ati nabonye ubugabo bwa sogokuru ndaseka. Mama yangu. Isamukubita urushyi mu maso. Sogokuru we nawe abibonye araseka cyane ukuntu yabonye umwana ari kururira. Game over. Rayon Sport nayo nuko byagenze. Yabonye APR inganyije ejo irayiseka cyane. Uyu munsi Rayon Sport yose ukunganya bayikubise. Bakimara kuyikubita ubu abafana ba APR nabo bari gusekera ku rukoma. Useka neza aseka nyuma. Aba rero bati kubera iki ibyishimo byacu bihora bimeze nk'isosi y'intama, kubera iki Rayon Sport idashimwa kabiri? Uyu munsi iratsinda ejo igakubitwa cyangwa ikanganya. None ibya Rayon Sport bizagarukira. Bati uko byagenda kose Super Coupe turongera kototera kurya bitatu. Bati nta kabuza abazongera badutsinde. Aka kanya amakipe yacu akomeye ari kuzira iki? Ubukipe bworoshye bwisize zihe nsenda zituma buri gukubita amakipe akomeye bukayakubita nta muntu? Umutoza witwa Kamarade yaragiye gukubita umusifuzi urushyi mu matwi habuze gato. Yasaza arasizora ubwo bamuhaye ikarita y'umuhondo. Umukino ugezemo hagati Rayon Sport bakayiha penalty itumvikanweho ku mpande zombi n'abantu bose bari kuri stade, aho bamwe bavuga ko umukinnyi yigushije. Bana mwana Kamarade mu gisure cyinshi yashatse gukubita urushyi umusifuzi uwitwa Dinyo, team manager wa Bugesera, aramufata amusubiza inyuma. Iyo atamufata ubanza umusifuzi bari kumukubita ingume y'ijisho akabyumvira mu ry'ibumoso. Bana mwana Kamarade baje kumufata bamwegeza inyuma, agahinda yarafite gasa nk'agacogoye. Umukino urakomeza. Mu gice cya kabiri Rayon Sport baje kwitsibura igitego cya kabiri. Igice cya mbere cyarangiye ari 1-1. Mu gice cya kabiri Bugesera yaje yisize insenda, Rayon Sport babasibiye igitego cya kabiri. Induru ziravuga i Bugesera bati none twakongera kuhatakariza. Agahinda bari bafite n'ubundi kaje kurangira gutyo. Abi Bugesera bati ngaho nimwongere mutera amabuye se. Abati ubushize mwateye amabuye, ngaho nimwongere mutera amabuye, bongere babafunge. Bati n'undi munsi Rayon Sport nta munsi wa rimwe izongera gutsinda Bugesera. Bati kugira ngo mutsinde Bugesera bizabasaba ko mujye kuzimu, kandi ubwo mwajye kuzimu twabatsindirayo, mwajya no mu ijuru twabatsindirayo. Abanyabugesera barongeye bisubiza icyubahiro cyabo. Ariko kandi abafana ba APR bo bari mu gahinda. Bati ni gute ikipe itozwa n'umutoza wazanywe avuye mu mahanga ahembwa amamiliyoni y'amafaranga menshi anganya n'ikipe itozwa na Rugaju Rigani w'umustajeri? Bati muri amafaranga muhereza Utarebu, murebe n'amafaranga Rugaju Rigani w'umustajeri ahembwa muri Bugesera nta naho bihuriye, ariko ikipe ziranganyije. Bati umutoza ibintu atoza natwe twabitoza. Aka kanya umufana wa APR ahantu hose ahagaze ari kuvuga ko ibintu Utareba atoza nawe ubwe yabitoza. Bati tutongera kuza ku kibuga ari uko umutoza bamwirukanye, naho ubundi muzajya muwirebana. Amakipe yose akomeye mu Rwanda ayo twita nka Rwanda Giants yose ari gukubitirwa hareba inzega, idatsinzwe iri kunganya. None abafana ku bibuga bazava he? Muri iki gihe hari ubwitabire buke bw'abafana ku bibuga buri guterwa n'aya makipe y'abafana ari kwitwara nabi. Aka kanya nta mufana wa Rayon Sport wavuga ko azongera gupfa kujya ku kibuga, biragoye kubera ko inkuba ikubitiye mu Bugesera bose isa nk'ibanuye. Bari bafite icyizere kubera ko aka kanya ikipe yabo isa n'ikomeye, bumva uko byagenda kose bari buzana amanota. Umukino ujya gutangira batangiye barya igitego, ariko ku bw'amahirwe baza kubona agapenaliti kabakuye mu isoni baragatsinda. Bati ubu twaza mwajya he ko tugiye gukubita Bugesera nka 3-1. Sinzi uko byagenze, inkuba irabakubita birangira umukino bawutsinzwe. Bati turongeye turatakaje nanone. Aka kanya Rayon Sport iri ku mwanya wa 5. Gusa APR icyo yakwishimira ni uko umwana wayo Marine iri ku mwanya wa 2. Ni gute Marine yisanze ku mwanya wa 2? Ibyo bintu wabisobanura gute? Umva iyi shampiyona ikomeye gutya y'amakipe yaguze abanyamahanga ikabagura amamiliyoni menshi nka APR na Rayon Sport, Polisi n'andi makipe, gute Marine yisanze ku mwanya wa 2? Ibi bintu wabisobanura gute? Niwe utinyira shampiyona ya Nyarugenge, ibintu birakaze. Inkundura y'amanota iri kuvuza ubuhuha. Ubanzi wo Bugesera itsindwa uyu mukino, uwitwa Kamarade yari kubaririzaho umusifuzi ataha, akaba yari kugenda akamukubita nka Gatarina mu mutwe, kubera ko penalty yatanzwe ntago yigeze yemera na gato. Ndetse niyo bamurekura bakamuha akanya, yari gufata umusifuzi amazi ari kumuca ingoto. Ibintu byari bikomeye mu Bugesera. Abanyamakuru bati aha hantu Rayon Sport nishaka isabe Ferwafa ijye yakirira ahandi. Abanyabugesera bati mujya mufatirana amakipe mukayajyana ku matara mukayatsinda, ngaho nimuzana amatara hano, nubwo mwazana amatara hano twakongera tukabatsinda, kubera ko aka kanya muri agakipe gatsiriritse. Ibyo Bugesera na Rayon Sport umanza bizarangizwa n'Imana. Umanza imperuka ari izaza igatabara abareyo, kubera kuko bagiye mu Bugesera barahababarira cyane. Mu by'ukuri ikipe ya Bugesera nta nubwo yari isanzwe yitwara neza ku yandi makipe. Hari imikino myinshi imaze itakaza, ariko igeze kuri Rayon Sport yigeza nkana isikitanzitse. Abareyo barongeye bataho abareyo, wa muzimu ufata abareyo urengera bafashe mu Bugesera bahakubitirwa hareba inzega. Aka kanya Rayon Sport abafana bayo bamwe batangiye guhanagura ku gikombe, bati igikombe twakivuyeho ubu dutangiye guhatanira imyanya ngo turebe ko dushobora no kuba ba kabiri tukanasohokera igihugu. Bati nta n'icyizere cy'uko Super Coupe tuzayitsinda. Bati komite nshyashya ubaka kanya imaziki ahigiriyeho twari tubonye agahenge kuko dutsinze, ariko se kandi ubu bigenze bite? Abafana ba APR nabo bati ubu ngubu urwego turiho ni urwo kunganya na Gorilla. Bati umutoza ko batamwirukana afite imigabane mu ikipe. Bati niba hari imigabane yaguze mu ikipe twayimusubiza nk'abafana tukamuhambiriza akagenda ntazongere no kugaruka mu Rwanda. Bati utarebu niwe mutoza mubi mu mateka ya APR yagize. Bati niwe mutoza ubona ibintu atoza ukabona nawe uri umufana wabitoza nubwo waba uturutse mu bwana cyangwa hehe. Bati ni gute umutoza ahagarika ikipe mu kibuga ukabona ntigenda ntiva hiri kandi abakinnyi bakomeye. Bati reba nk'ubu abakinnyi bavuga ko ari flop muri APR nka ba Denis Omedi, ba Sekiganda bari kujya mu ikipe y'igihugu y'Abagande bagakora ibitangaza. Bati Denis Omedi yari yatsinze mu ikipe y'igihugu y'Abagande, nyamara muri APR ubona ko ari umukinnyi usanzwe. Bati ariko mu Bagande ari kubimariramo. Bati ni gute umukinnyi nka Denis Omedi ubanzamo mu ikipe y'igihugu y'Abagande unatsinda ibitego aza muri APR akabura ikintu akora na kimwe, tugatsindwa imikino myinshi indi tukayinganya kandi dufite abo bakinnyi. Bati reba abakinnyi bacu amafaranga bahembwa ubagiranyije n'aba Marine, bati abakinnyi bacu 5 amafaranga bahembwa ashobora guhemba squad yose ya Marine n'abatoza n'abakwikwi. Bati ariko ngubu Marine iri ku mwanya wa 2. Ibyo bintu wabisobanura gute? Ntabwo byumvikana, ntabwo bivugika, nta n'uwo wabibwira. Bataka kanya umuntu wapfuye mu gihe APR yatsindaga za Mazembe aramutse agarutse aka kanya agasanga APR iri gukina gutya yakumirwa, yakumva ko ibintu bitabaho. Ati umuntu wabonye Rayon Sport ijya mu matsinda aka kanya aramutse agarutse mu Rwanda agasanga Rayon Sport gutsindwa na za Bugesera uko ziboneye, ntabwo yabyemera, ntabwo yabyemera, ntabwo yabyemera. Yakumva ko ari umuntu waje w'umurozi akaruga amakipe yacu akayaruga kwitwara nabi. Ubu abafana b'amakipe akomeye bakomeje kujya mu gahinda. Aba Rayon Sport bo ubu nta rwitwazo. Abafana ba Bugesera bati ubu ngubu muritwaza iki? Bati icya mbere ingabo y'isonga ntiyasifuye, icya kabiri nta kintu na kimwe muritwaza kubera ko mace mwayibonye, mwayirebeye n'amaso yanyu, ntabwo twabibye ahubwo nimwe mwatwibye penalty. Bati rero igihe kirageze ngo mumenye ko ikipe yitwa Bugesera itakira agafu k'ivuga rimwe ko gutsindwa na Rayon Sport. Bati tuzabatsinda, twongere tubatsinde, igihe cyose twongere tubatsinde, tuzababuza ibikombe, cyaba shampiyona tuzayibabuza, yaba icy'amahoro tukibabuze, ndetse n'ibindi bikombe byose bikinirwa mu Rwanda. Bati nimutekereze neza, ubundi ni ryari Rayon Sport izishima kabiri? Bati ko itsinda umukino umwe ubutaha igatsindwa ubundi ikanganya. Ubu aka kanya biratangaje kandi biteye n'agahinda kubona amakipe yose akomeye mu Rwanda yahabwaga icyizere cyo gutwara shampiyona igitangira akiyobowe na Polisi, Marine iza ku mwanya wa kabiri. Ibyo bintu nta kuntu wabisobanura. APR iti ubu ngubu turi kwicina icyara kubera ko Marine niba iri ku mwanya wa kabiri, icyo ni icyizere cy'uko muri roturu ishobora kuzatwemera tukayitsinda umuba, byanasaba ikinyuranyo cy'ibitego kugira ngo dutsinde, tukaba twatsinze Marine ibitego byinshi. Uwitwa Wasiri yari yavuze ngo ko ari umunsi wo kwihorera kuri Rayon Sport, ati tugiye kwihorera kandi muzabibona, ati tugiye gukubita agakipe ubwo atari ingabo y'isonga wasifuye, noneho turakica. None ibyo yibiraga nk'ibitekerezo byo gutsinda byaje guhinduka amarira gute? Ubu akanya abavugizi barasinziriye, babuze icyo bavuga, bararuciye bararumira. Ugeze kuri Wasiri usanga nta morali, wagera kuri Jangwani ugasanga nta morali. Ariko kandi nibyo, wagira morali gute Marine kuri imbere ku rutonde rwa shampiyona mu mikino ingahe imaze gukina? Ibyo bintu wabisobanura gute? Ubu aka kanya buri mufana wese wa Rayon Sport cyangwa wa APR aho bari ni ukwisungana, bakajya gusengera hamwe, bakageza akanyarira, kuko ibintu birakaze. Uwo masengesho ni yakenewe nta kindi, kuko amakipe abakinyi arabafite. Ese ikibura n'abatoza? None se kandi nibirukana umutoza aka kanya bakirukana umutoza bakaza n'undi, ayo mafaranga arabapfuye iki? Ubundi bivugwa ko umutoza wirukanwe ahebwa amafaranga yose y'imishahara yari isigaye. Ibaze kwirukana umutoza ukaza n'undi, wamuzana rero ntatwara igikombe. Hari umutoza watangiye kunugwanuga ngo Rayon Sport ishobora kuzana ngo w'umuzungu. Aho batoza amafaranga bahembwa apfa iki? Amafaranga bahembwa apfa ubusa, nta kintu amara. Niba ushobora kuzana umutoza wari watwaye igikombe, n'ubundi hari icyizere cyo kongera gutwara shampiyona, ugamije ko akujyana mu matsinda ntayakujyanemo, ugahita umwirukana hakaza undi, ukamwirukana hakaza undi, ukamwirukana hakaza undi, ibyo bintu bizasobanuka gute? Ese amakipe yubaka abakinnyi bayaha igihe, abatoza bakora ibyabo nk'imyaka 3 cyangwa 4, wenda ibyo bizatanga umusaruro? Igisubizo ni oya. Umutoza utsindwe agomba gutaha hakaza undi. Iyo nkundura y'abatoza rero ishobora kuzamara imyaka 1000 bose baza nta musaruro, ahubwo bagatsindwa bagataha bagasubira iwabo bakagenda bifite urufito. Ubu umutoza wese watoje Rayon Sport agamije kuyijyana mu matsinda, ahari abayirira amafaranga bamuhaye. Si uwo gusa, n'uwatoje APR nuko. Umuntu wese waje gutoza mu Rwanda agatoza APR agamije kuyijyana mu matsinda ntayigezeyo, yarahambirijwe. Ubu Rayon Sport nawe nuko. Gusa Rayon bafite gahunda, gusa Rayon bo bafite agahinda. Bati ntidugaruka, gusa Rayon bo bafite agahinda. Bati ntiduheruka igikombe cya shampiyona, ntiduheruka amatsinda. Bati dufite umujinya, dufite n'ibibazo bikomeye by'uko ikipe yacu buri gihe bavuga ko ikomeye, ariko kandi bikaza kurangira nabi, nta gikombe na kimwe yitwaye. Hatangiye kunugwanugwa amakuru y'uko Rayon Sport ishobora kuba igiye kugarura uwitwa Muhire Kevin. Ku mbuga nkoranyambaga zayo barapostinga amafoto na Muhire Kevin arimo, uwitwa Wasiri nawe agapostinga Muhire Kevin. None Muhire Kevin yaba agiye kugaruka muri Rayon Sport? Amakuru yagiye hanze mu itangazamakuru yavuze ko witwa Muhire Kevin ngo nubwo ari mu ikipe yitwa Jamus ngo Rayon Sport ishaka kumutira. Nyumvira ko kantu, umukinnyi wavuye muri Rayon Sport ngo Rayon Sport yashaka kumutira, yagiye akimara kugenda ayivugaho amakuru mabi. Yavuze ngo ko perezida ba Rayon Sport ngo ari indyarya cyane, ngo uwo yemera ni Jean Fidel. None aka kanya ko bashaka kumutira, Jean Fidel yagarutse. Igisubizo ni oya. Ko bamwe mu bafana ba Rayon Sport bavuze ko Muhire Kevin ari umugambanyi, ni gute bifuje ko yagaruka? Ese Murenzi ya Budara hari icyo yaba apfana na Muhire Kevin ku buryo yaba yumva ko kwifuza, ku buryo yaba yifuze Muhire Kevin ko agaruka? Ikindi kandi na Muhire Kevin aramutse agarutse muri Rayon Sport, sinzi icyo yazasobanurira abafana bayo. Yagiye nabi, agenda yisebya, agenda yivuga. None aka kanya biravugwa ko ngo ashobora kugaruka. Ese Muhire Kevin yaba ari umucunguzi wa Rayon Sport? Biravugwa kandi ko ngo witwa Muhaji ngo nawe ashobora kuba agiye kugaruka muri Rayon Sport. Nyumvira ko kandi Muhajiri wateye imijugujugu Rayon Sport avuga ko ari abakene, ari abatindi badashobora kumwishyura amafaranga, ngo niwe ugiye kuyizamo. Umukinnyi wirukanwe na polisi ngo kubera ko ashaje atagishoboye gukina, Ngo ashobora kuba agiye kuza kuruhukira muri Rayon Sport, ariko Rayon Sport wagorwa we, niko abafana bavuga. Batuka kanya Muhagiri agiye kuza kuwusaziramo. Bateze kandi Muhire Kevin wagiye, kuko twabonaga kandi ko atangiye gushiramo, bataka kanya niwe ugiye kugaruka. Bati genda Murera wagorwa, bati Murera bakwangira iki? Abanyamakuru bose bafana Rayon Sport ubu bari mu gahinda. Yaba uwitwa Faustinho, ba DC Clement, aba Wasiri n'abandi banyamakuru bafana Rayon Sport, agahinda karabishe. Ntabwo kari mu mutima wabo gusa, ahubwo banagasangiza abashuti babo cyangwa se abafollowinga. Uwitwa DC Clement we agiye kuzasazwa na Rayon Sport. Buri munsi uko Rayon Sport yakinye arapostinga, uko APR yakinye agapostinga. We yavuze ko afana Rayon Sport ngo n'indi kipe yose yakinye na APR. Ati mfana Rayon Sport n'indi kipe yakinye na APR. Ati abana banjye sinzabahatira gukunda Rayon Sport. Ati gusa bazahitamo ikintu kimwe, kumvira mu rugo cyangwa gufana Rayon. Ariko nanone uwitwa DC Clement ababazwa cyane n'ukuntu Rayon Sport itsinda rimwe ejo igatsindwa. Atabareyo twacumuye iki ku Mana? Niba ari n'inka y'umwami twariye kuki tutayisubiza ariko intsinzi ikaboneka? Bati umunsi turatsinda ejo tugatsindwa, ibintu byacu bizarangira gute? Ati n'agahinda gakomeye. Ubu ahantu hari umufana wa Rayon Sport afite agahinda gakabije, ari gutekereza ikintu yazakora ngo ikipe yitware neza akakibura. Akanyenyeri yaragakanze, amafaranga yarayatanze, none iyi kipe irazira iki? Utubari twose two mu Bugesera bari bizeye ko bagiye gucyura amafaranga menshi cyane kubera ko bari bizeye ko Rayon Sport iratsinda, none batahanye agahinda nabo. Bivuga ko ngo Rayon Sport iyo yatsinze abacuruzi barahaha, amafaranga arinjira, abamucoma baba baguweho. Bivuga ko ngo niba Rayon Sport yatsinze buri mucuruzi wese aba agomba kubona amafaranga akubye kabiri ayo yabonaga igihe Rayon Sport itakinye. Bati niba wacuruzaga akabari inzoga wayigurishaga 2000, igihe Rayon Sport yatsinze ugomba kuyigurisha 3. Waba wagurishaga inzoga 5, igihe Rayon Sport yatsinze ukayigurisha 2 kandi ukabona amafaranga menshi. Bati igihe Rayon Sport yatsinze abantu baba bishimye ku buryo kugura baba bumva ntacyo bibabwiye, bakagura ibintu byinshi bihenze, bakanatanga amafaranga menshi kubera ibyishimo. Bati iyo Murera yatsinzwe natwe tuba twatsinzwe mu mufuka. None ikipe y'ibyishimo abanyarwanda hafi miliyoni 8 bizagenda bite ngo n'ibyishimo? Abafana bati dukeneye amafaranga ava muri leta ngo azabafashe kubaka ikipe yacu. Bati APR ibona amafaranga ava muri leta. Bati ni gute Rayon Sport yitaba n'amafaranga ava muri leta? Bati hakwiye ikigo runaka gikomeye mu Rwanda cyangwa se minisiteri runaka ikiyitira ikipe ya Rayon Sport ikazajya yifasha. Bati bitari ibyo abariyo tuzakomeza kubabara. Bati kubera ko mu byo tuzira n'amafaranga make arimo. Bati niba duhanganye umukinnyi na APR turi gutanga miliyoni 10 ihita itanga 15 ikamwegukana. Bati niba tugiye kuzana umukinnyi hanze akatwaka miliyoni 20 kandi dufite 10 ntako tubigenza. Bati ariko APR nubwo yaka miliyoni 30 bahita bazivana muri RDF bakaziyihereza. Bati aka kanya dukeneye inkunga z'amahanga. Bati dukeneye indi support iturutse ku ruhande itari y'abafana. Bati abafana ba Rayon Sport turakenye, nyuma yo gukena ikipe yacu nayo igakena, abaperezida bacu nabo bagakena. Bati dukeneye minisiteri runaka izigafata Rayon Sport. Bati nk'ubu RDB ifashe Rayon Sport ikajya imenamo urufito, hakiyongeraho n'ayaturuka muri Sikoro n'ayaturuka mu bafana, nyamara iyi APR mubona ntiyazongera no kugaragara ku ikarita yo mu Rwanda. Bati tukanahura na Al Ahly tugakubita. Abafana batari kose aka kanya ko turi gutsindwa n'amakipe yoroshye andi tukanganya nayo, ubu ntihaza Al Merrikh cyangwa Al Hilal ntizizaturya umuba. Bafite ubwoba bukomeye bw'uko Al Hilal cyangwa Al Merrikh zishobora no gutwara ibikombe byo mu Rwanda. Nubwo bitemewe ko ayo makipe yahabwa ibikombe, ariko bafite ubwoba bwinshi ko ayo makipe azabitwara. Bati nta kuntu Al Hilal yatsindwa na APR cyangwa na Rayon Sport n'ukuntu tubona ikomeye. Bati imiba y'ibitego tuzayirya. Bati ugira umugisha tubona aha ngaha nagera kuri Rayon Sport ashobora kuzayirya hat-trick 2, ibitego 6. Bati nagera no kuri APR ashobora kurirya hat-trick. Bati kuko ugira umugisha arakomeye. Bati muri shampiyona y'u Rwanda nta mukinnyi n'umwe ufite na kimwe cya kabiri cyagira umugisha, kandi igira umugisha aturuka i Burundi. Bati none amakipe yajyaga kuzana ba Watara n'abafaringanye atabonagira umugisha. Bati bajyaga kuzana abakinnyi baturutse imihana batabonagira umugisha. Ati reka tutegereze turebe uko indi mikino izagenda. Bati naho ubundi turapfuye turashize we. Nyababyeyi ziratuvamo umunsi ku munsi. Urupfu rutunguranye ruradukubita buri munsi. Baba abafana ba APR n'aba Rayon Sport twabuze icyo gukora, twarumiwe. Abavugizi barumiwe, abafana barumiwe, abakinnyi barumiwe, abaperezida nabo barumiwe.